kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mwebwe mwese muteze amatwi ndetse mugiye kumva ubutumwa bwiza mu ndirimbo Vore ya mbere ya Yuzeya Ministries ivuga ngo rinda ururimi rwawe. Byo kuri twaricaye dusanga ikintu kigoye isi yose, kigoye abantu muri rusange, ni ururimi. Ururimi rurarema, ururimi rwuzuye ubushabwe, ururimi rurica, ururimi ruvamo umugisha, ururimi ni rwo ruviramo umuntu muvumo. Rero bene data mwese, iyi korari mugiye kumva ni ya Yuzeya Ministries. Iyi korari igizwe n'abantu bava mu matorero atandukanye ayoborwa n'umwuka wera. Iyi korari ni korari ya ministere. Rero twanejejwe no kugira ngo dusohore iyi kasete. Ntibyari byoroshye, byari bikomeye cyane, ariko turashimira Imana ko itugejeje kuri iki gikorwa. Yuzeya Ministries ifite intego ibonerwa mu butumwa bwa Yohana 9:4. Haravuga ngo nkwiriye gukora umurimo w'uwantumye hakiri ku manywa, kuko bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Bene data, nimuhaguruke dukorere Imana mu gihe nk'iki ngiki. Ndangije nshimira amatorero yagize uruhare mu kudufasha kugira ngo iyi kaseti ijye ku mugaragaro. Aeberi hariya Kacyiru, ndetse Eglise ya Muru de Jezi hariya kuri Godiyari, n'abaterankunga ba Yuzeya mwese, Imana ibahe umugisha. Rero ndangije nshimira by'umwihariko Yuzeya Ministries yitanze ku manywa na nijoro kugira ngo bageze ubutumwa bwiza ku Banyarwanda bose ndetse no mu isi yose. Imana ibahe umugisha twumva ubu butumwa. Amen. Ururimi, ururimi, ururimi.
ari kwabantu ye abantu bubu ari kwabantu bubu ntibatinya ari kwabantu yeme abantu yeme ari kwabantu bubu ntibatinya ari kumana yanjye Ari kumana yanjye mana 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 ari kumana unye babaje Kamenyero kishimware ariko nge ndababwirani wishushanya nareche kuri byangwa nwite nareche nareche ari kwabantu ntibatinya Magambo mabi none namvisa vuga kunimi isimuru sengero isi aje ryari muru sengero wibuke anania na safira wibuke gehazi wibuke dawitu bimana ya mubabari age kamugira tari kungana rafa ti imana ariko yeme
turatinya. Yeah.
Yeah.
munsi mbangu shaka mwami iyo satana ante yarwanya cyane na undivite basha kunawara tugumane nga nitugumane Thank you.
byose ibyukora wishe niho byashyizwe byose ibyukora n'indoro niho byashyizwe byose kubugaragaro niho byashyizwe byose Urimo wawushinzwe nuwo gusubiza abandi kuzimu urabikora nka kureka ikibira ko dufanye atakorewe mu bwihisho ntazashirwa ku mugaragaro wirinde kuyobora abandi uriya nzira nini igana ikuzimu imbuto zawe wera zisoromwa na bose mu nini gani kuzimu imbuto zawe wera soromwa na bose mu gihugu bose karagaro niho byashyizwe byose ibyukora wishe niho byashyizwe byose Nageze mu marembo y'isoko nsanga ibyawe byose biranditswe nasanzemo abo tuziranye numva batangiye kukumbaza nababwiye ko nkumva ariko ntarakubona icyapa kikuranga kibonetse hose mu gihugu imbuto zawe wera zisoromwa na bose mu gihugu no mu bihugu duhanye imbibi barakuzi bazi mu izina ya mirimo yawe myiza ukora mwihesha abandi rukombera ya mirimo yawe mibi Thank you.
Wamateka, imana yabibaza.